kubaha ikaze ikiganiro n'ifoto y'urwibutso njye muri kumwe ni Mimi Fabiola cyangwa Mimi fotografa ku izina ry'umwuga. Uyu mwanya rero tukaba turi kumwe couple bicaye bategura ifoto y'urwibutso. Ikintu cya mbere rero buri aba batekereje babanje gutegura n'abazabafasha mu kuba bategura iyi foto y'urwibutso. Mbibutsa yuko kurya, kwambara, makeup, dekoru, ibyo byose birarangira ariko hagasigara ifoto ikwibutsa ibyabaye byose hagasigara koko ya foto y'urwibutso. Uyu munsi rero turi kumwe n'umusore cyangwa se ugiye kwitwa umupapa mu gihe gito cyane witwa Nzungu. Nzungu rero ni umusore ukorera Imana ucuranga w'umuhanzi rwose. Uyu munsi rero yemeye kurushinga, uyu munsi rero yemeye kugana imbere y'amategeko hakabihamya ko afite uwo bagiye kubana kandi rwose yiyemeje kubana nawe. Urimo urabibonera uburyo basa neza, uburyo bambaye neza, uburyo baberewe, uburyo rero ubona bateguye ifoto y'urwibutso n'ibidasanzwe. Reka tubahe umwanya batubwire ikiri ku mutima wabo na nyuma yo kuva mu kurahira, kuva aho bafata indahiro bakagana studio ya Women TV bagafata amafoto baragenda uyabona. Ariko aya mafoto yose bagiye bafata reka twumve kiri ku mutima wabo. Nishimye cyane nshimye Imana ko tugeze kuri uyu munsi, ko sarangiye burya nje mbona ikintu cyasibira icyo nyine gikomeye cyane. Ndashima Imana ko nyine ivuye mu nzira kandi ko ndumva nyine ndi umudamu w'umuntu. Si ibi gusa rero noneho twahise tugana naho gufatira kuko ifoto nimba siviri irangiye hakurikiraho nyine umunsi nyirizina. Umunsi nyirizina rero binjiye mu gusaba no gukwa, gusaba no gukwa rero urabona buryo nabwo nabo bambaye neza barasa neza babashije kubwira rwose abahanga mu bakora decoration ati wadufasha gutegurira hano tuzicara. Dushimira rero Cecilias aho yabateguriye neza, yabambitse neza, urabona ko basa neza. Ariko ibi byose nanone mbibutsa yuko aya mashusho, aya mafoto haba yateguwe cyangwa bayafashwe na Women TV Studio. Dushimira ko baba bahisemo neza studio itajya hitinguha abayigana. Si ibyo gusa rero, nyuma yo gusaba no gukwa bagifata ifoto y'urwibutso, noneho twinjire muri wa mwanya mwiza wo gufata ifoto bambaye. Umugeni yambaye ikanzu, umusore yambaye ikoti, mwabonaga ko muri dutse bari bakenye, ariko noneho uyu mwanya bambaye ikoti, umugabo yambaye ikoti. Muri garden hano muri Sande Park, aha garden nziza cyane ifite creativity, garden nziza uboneye ikiye, garden ifite ubudasa, ifite ubuhanga. Urabona uburyo birukanka, urabona uburyo bagenda bifotoreza ahantu hatandukanye, ku bugato, utuntu tumeze nk'amagare, ukuntu ku mazi. Ibi byose ni ifoto y'urwibutso kugira ngo mu minsi izaza Imana ikabaha umugisha, bakabona urubyaro, bazereka abana babo bati bana bacu twakoze ubukwe, bana bacu dore twifotoreje aha, twari twambaye gutya, n'ibyo byari bigezweho. Nitwe twari twabaye aba mbere mu kurimba, nitwe twari twabaye aba mbere mu kuba twategura umunsi wacu. Si ibyo gusa rero, noneho kuri uyu munsi hari ijambo batugeneye, reka tubatege amatwi twumve ijambo riri ku mutima wabo. Urabona ko bose banezerewe, bafite ibinezaneza biva ku mutima. Ifoto y'urwibutso ni ifoto ikomeye cyane mu buzima, ni ifoto ngendana igihe cyose, iri special cyane. Igihe natangiye gupanga ubukwe mbese ntekereza ifoto, ikintu cy'ubukwe burya kugenda mukarya dote ni ikintu kitagishira, ariko ikintu cy'ifoto umuntu agomba kwitonda. Niyo mureba niba ari Women TV ukagenda ukamubwira akagufotora ifoto, uzahora ureba kugeza upfuye.
kugeza umwana wawe ukabyara abana bose bakuma baza bareba ya foto n'impamvu ikintu cy'ifoto nakitonde ariko wewe ukareba mu foto gafa mwiza ubufoto rifoto izaramba uza utazazigenda hinduka murabiyumviye rero noneho nyuma ya kakanya twinjiye muri reception cyangwa se aho biyakira aho bari bwakirire abatumirwa batumiye muri Mahioti Hotel. Urumva rero iyo yose ni ifoto y'urwibutso aho biyakirira abo batumiye aba bafashije noneho muri sare murabona uburyo hateguye neza hari amakeke hari abaririmbyi hari korali hari abahanzi ni byiza pe abantu bitabiriye barasa neza baraberewe abageni bacu nabo barasa neza ariko noneho by'umwihariko kuba hari ni gahunga irahari n'akandi karusho n'ibidasanzwe abaririmbira urabona rero uburyo ari ninjiyemo agatungura umugeni akunda ari ni gahunga irumva hari ukuntu ifoto y'urwibutso yicaye bicaye bayitegura mu buryo budasanzwe bayitegurira hadasanzwe niba nawe nakubwira ngo ifoto y'urwibutso yawe ijye uyitegura bidasanzwe ariko noneho kuri uyu munsi reka muragenda mwiyumvira iyo background aririmbira umugore w'indirimbo yateguriye umukunzi we aho bagiye kubana ubuzima habwe bwose rero Nzungu yafashe umwanya ndetse n'uwo bagiye kurushingana kuko bategura ifoto y'urwibutso babyeyi rero nshuti mwese abakunzi ba Women TV aho muherere hose reka mbabwire yuko ifoto y'urwibutso kuko itegurwa ariko se noneho bishoje n'ikibatubwiye reka nabwo tubumve nyuma y'ubukwe byose noneho birangiye ibyo bateguye birangiye reka twumve akamutima wabo ndashimira cyane Women TV impamvu nahisemo Women TV njyewe nuko yamfashije ku kintu cyo nabonye bakora amafoto meza ndabona ati ifoto nicyo kintu kizagumaho ibi dejo ngo tuvugana keke yashize urumva ibintu byinshi byashize ariko tuvuga mbabwira amafoto azahora mu kanya barayanyorereza icyo kintu mbakundira ngera mu rugo nkabona amafoto arimo bayakoze gute bayakoze kandi ukabona ubuhanga burimo buryo ari meza ukibaza ukuntu bayakora mu by'ukuri ndabashimira ifoto ni ikintu ntazibagirwa ifoto ni ikintu kizaguma kiriho kugeza nshaje nkahora nyireba rero mfite abashuti banjye benshi batarakora ubukwe ndabakangurira kwita ku kintu cy'ifoto njyewe nahise Women TV wowe ubwo sinzi iyo uhitamo ariko ndagukangurira Women TV nimba nawe ubikunze gusa nawe uzareba amafoto yanjye ibyo ari byose nawe uzabibona mu by'ukuri ndashima Imana ko Imana yikoze neza kandi yamuje na Women TV ibintu bikaba birangiye neza urugendo nyagendanye na Women's TV rwari urugendo rwiza cyane rurimo nyine gahunda ibintu byose twagiye dukorana na Women's TV byose byari bifite gahunda bimeze neza ndabashimira cyane ngira ngo rero mwabyiyumviye ni uku nguku ifoto y'urwibutso iba yateguwe reka rero nshimire iyi couple nshimire Nyasafari nshimire Nzungu bahisemo Women TV kandi nshimire mwese abadukurikira abadukunda abatugana abakiriya bacu mbibutsa ko rero duherereye hano muri Lise Notre Dame muri iki kigo cy'abihaye Imana rwose ikigo cy'abapadiri ikigo gisengeye gifite imigisha niho studio yacu iherereye watugana rero nawe tukaba twafatanya nawe mu kuba twagutegurira ifoto y'urwibutso reka mbashimire kandi mbifurize kugubwa neza mbabwira ngo bye bye naho utaha mu ifoto y'urwibutso wari uri kumwe nanjye Mimi photographer